Da proside felicitazioni ngiye gutsinda Rayon Sports bwa kabiri mu rugo nibintu mwakire gute n'insinzi mwakire gute uyu munsi murakoze cyane ngira ngo nubwa kabiri dutsinda Rayon Sports mu rugo nibintu twakiriye neza kuko no mupira yibonye insinzi urumva bari byiza cyane hanyuma president turi kubona musanze hindutse uyu mwaka iri seriye cyane ikomeye mwongeye gusubirana umwanya wanyu wa mbere niki mwahinduye uyu mwaka kuvanga uyu mwaka twaguze twitonze tugura bucece undi ubaka ikipe uritonda Harama wanga menshi twagiye dukura handi hano buryo ubaka ikipe utajya mwitangaza makuru cyane ko muri pre-season buryo yubaka ikipe ukajya mwitangaza makuru ari giye bipfa ngira ngo mbere we nari byo byapfaga ugasanga biragoye ariko ubu ngutwe twubatse ikipe bucece tuyubaka neza twize namahirwe birakunda hanyuma umutoza wanyagiye gutoza ikipe yabatengeje 15 muri Sekafa nta gutekereza ko bishobora guhungabanya ikipe mu mwuka mwiza irimo Banako bizahungabanya kuko ngira ngo nabazasigara nabo barashoboye ntacyo bizahungabana. Hanyuma president ikibazo cyanyuma wenda nkureka uje no kuganira n'abakinnyi tumenyereye ko uri umuntu wizihirwa cyangwa se na prime ikaba yazamurwa uyu munsi abasore wari wabageneye iki? Uyu munsi abasore turasangira ubu dusigaye dusangira nta kindi kuko amafaranga tuzabagenera nyuma prime tuzabagenera nyuma igihe cyayo cyageze niko twabipanze ariko nyuma ya match nkingi urabatumira mukajyana mukaganira mugasangira ka cyayi kugira ngo ibintu bikomeze hanyuma intego ya musanze uyu mwaka muri rusange ni iyo perezida intego ya musanze nkuko mbivuga nta gihindutse n'igikombe yego murakoze cyane amahirwe amasa perezida sawa murakoze sawa